Turabaramukije abadukurikirana mwese kuri Ox One TV. Uno munsi dufite ikiganiro n'umukozi w'Imana Patrick nkuko mubibona kuri kamera. Patrick turakwakiriye kuri Ox One TV. Murakoze cyane. Mbere yuko dukomeza ibindi turashobora kugusaba ukibwira abantu Patrick ninde? Murakoze cyane. Abazungu ni bazavuga ngo thank you for having us. Ya mwakoze cyane kuba mwadushakiye kuba hano hantu. Kandi turabyishimiye cyane. Banita Patrick. Patrick Rubegwa. Kabandu umunya byinshi w'umugigi. Papa yitwa Kagigi Tembo. Sokuru yitwa Tembo Muragizi. Tembo wa bukuru. Reka ngarukiraho. Numvise wivuze neza cyane mu kinyamurenge. Patrick, iwanyu ni he? Yewe iwacu ni mu Bijombo mu Rusuku. Hey. Yes. Mu Rusuku kuriya ni mu Bijombo? Mu Bijombo hariho henshi hatandukanye. Hariho mu Bijombo ku mashuri ariho kwa Bagitwaza. Noneho mu Bijombo ahantu bita kuri Mutara n'Umwishenge. Noneho hakabaho n'undi muhana wo mu Rusuku. Aho ni iwacu. Uriya muhana wo mu Rusuku ko nzi ko iyo abantu bavuye mu Minembwe ruguru ngo bageze mu Rusuku bamanuka baje Buvira. Okay, habaho no mu Rusuku ho mu Bijombo. Haratandukanye. Patrick wivuze amazina n'umuryango n'ababyeyi. Patrick mu buzima busanzwe akora iki? Njyewe ndi hasla. Hasla nyine ni umuntu uzukaga pagasa nyine akaja ku kazi bisanzwe nk'abandi basore hano muri Australia. Ugakora ugataha nyine utuzi bene tunatworoheje ngo diaspora ntibazavuga akazi bakora ugapfa kubona ifaranga gusa naho izaho naho iby'akazi ibyo n'ibindi oya ariko akazi ni amafaranga buriya ni amafaranga akavamo nta rukundo rundi ya buriya ugapfa ku wewe kagapfa kuba kakwinjiriza na ibindi ntampamvu yo kubibwira abaturage ugapfa kudakora amafuti cyane kabisa utariganya kuko ni ukuri kabisa uvuze nyine nk'uko turi hano muri Australia abantu bazanywe hano n'ingendo zitandukanye waje gute muri Australia waje uvuye hehe twumvise ko iwanyu ari mu Bijombo wageze gute hano muri Australia murakoze cyane sorry twe nge naje ndi impunzi iriya visa ya humanitarian visa urumva niyo visa naziyeho ya sinzi ko ari urugendo rwo kuza nabwo ni kindi kiganiro uvuye mu Bijombo se cyangwa oya Bijombo twahavuye 2014 nibwo twaje tuja muri Kenya naho twarahabaye imyaka igera nko kwine cyangwa itanu kuva 2014 tuhava 2019 nibwo twabashije kubona visa permanent residence yo kuza muri Australia. Uwo tunyurira mu ncamake Patrick wo mu Bijombo kwisanga muri Kenya ni ibiki ibintu wabonye bitangaje njyewe wavuye kwanza muri mu Bijombo ufite imyaka ingahe njye navuye mu Bijombo ndi umwana musore bene abantu bana batangiye kujiruka nyine bari mu myaka bene ino nyine iri cyangamoto cya wavuye Yesu utangiye ko gukama njye narakanye cyane no kuragira
no guhinga nyine rimwe na rimwe ngo tuturima tw'uruzitiro twegereye twabakecuru akakubwira ngo wino nkurira ibirayi n'ibindi byose narabikoze ya nta kintu buriya nararagiye inka zo muci kibifuma ibintu nyine byira byose muzahubwo muzanegere ng'umuco babwira amakuru wa muntu wari uzi inka no gukama mu bijombo narahageze imisozi yaho ndagira ngo muza muca indondo yose gamuza kugira ngo muza mwaciye mu Rwanda ngira ngo ya twaciye ibuvira muri Congo nyine ibuvira na mu Burundi mu Rwanda no muri Uganda twaziye kuvya ngombwa byuzuye ntabwo twaciye inzira za magendo utangiye kubona umujyi wabonye gute ibuvira kwanza wahabonye gute amatara ibuvira ubundi nyine hari ukuntu twumvaga umuntu wese buriya ni expectation wumvaga umuntu wese ati ushitse ku Kirungwa uhita utangira kubona amatara y'u Burundi icyo nicyo kintu baza bakubwira ukiririye no ikintu cya mbere ubundi njye nari nshaka kureba Tanganyika kuko numvaga nyine shaka kureba Tanganyika ngashaka kureba n'ukuntu nyine bazavuga ngo ushitse ku Kirungwa urumva inyera imeze uko umwana we yaravuze ngo Bujumbura ndo ya kwanza mu Kongo yafite kuwakamata aya ubwo ngo abantu bazasa n'abataba mu gihugu baza n'abana babamahandi n'ibindi se ni yatanganika urayibona yatanganika narayibonye ariko ubwoba bwo kuyinjiramo kuko numvaga kwiba mwingona sinigeze ninjiramo ariko narayibonye nayikozeho na naje kwiba ya matara y'Bujumbura y'abakongo zose kabisa ndabibona kujya biba bikikije Tanganyika kujya nyine biba bimeze byose ndirebera kabisa ugeze muri Kenya ngeze muri Kenya ubuzima bwo muri Kenya bazatubwiraga twe turi abantu b'u Burundi ngo Kenya ngo si ibintu Kenya ni igihugu cyiza wikorera igitenge icyayi n'amandazi ku ibarabara icyo kindi cyo tukibuze abantu bozura amateka ariko hari ifoto ta foto ndacyabaye kabisa ariko iyo foto wenda sinshi n'uwundi umbonye ingene ameze n'ingene nari meze icyo gihe urabona maze kwisiga ameze neza ariko icyo gihe nyine ntabwo ari uko umuntu kabisa yasaga nariraburaga nasaga na cita izo struggles zo muri Kenya baza batubwira wazisanzwe ute nawe wagiye gupagasa muri Kenya cyangwa wavuye ukiri muto ya Kenya narakoze narakoze ariko kandi nari umunyeshuri gusa tuzi nyine nakoze sindi butuvuga abo twabanye baratuzi bandike muri comment bavuga utuzi two muri Kenya ya ariko n'ubuzima bwo hasona bivuze nyine hasoring n'ugu hasoring ngo n'ukubyuka wenda ukabyuka wenda ntaco uri shuwa kuri bubone ariko kazenguruka nyine ugashaka ikintu nyine wenda ufite icyo kurya ukakitembeza byaba ari imbuto kagenda uzitembeza byaba ari icyayi hanze hari abashonje wagiri bwibati ukagurishaga nuko ubuzima muri Kenya bumeze ariko abakenya n'abana beza kabisa kandi bagira umuco mwiza umeze nkaha ariko ugasanga ikintu gitangaje cyane muri Kenya haba ukuntu barishamira mira ni ibyatsi bazabari bari babona abantu barisha usanga bose bari gukanja kandi bari gukanja bitaba bavamo ya ubwo
ubuzima bwo muri Kenya cyane. Aha. Ukuntu kwanza wowe waje vuba. Nkatwe twebwe twamaze nk'imyaka 40. Kumva rero waje vuba hanze utafite amaya ibitekerezo byinshi. Wumva kugiye hehe hanze. Hanze kuri muri Kenya cyangwa nyine uko wahumvaga. Wumvaga ari hehe. Ah njewe hanze sinari mfite expectation cyane zo hanze. Ariko kubera kuhatekereza. Urumva umuntu yumvaga nyene arambiwe na Kenya kubera gusa kuhatekereza. Ariko sinari mfite za expectation ibyo nahabonye n'iri zaidi y'ibyo nje nari na expectingaga. Urumva sinatekerezaga cyane nk'amafaranga ariko natunguwe no kuyagira sinabi expectinga cyane kandi nta bantu naganiraga nyine bampeza ubuzima cyane uretse kuhatekereza ku giti cyanjye. Urumva expectation ntago zari nyinshi cyane aho kwisanga mu ndege. Kwisanga mu ndege urumva umuntu wese abafite uruha kwasubirayo. Ahanini ni so kunezezwa n'indege cyangwa urugenzi ndashika. Ni ukuvuga ngo wa mutekano mukeya utaruhurira ukuboza ibyishimo ujya mutekano kabisa ujya wonyine umuntu yotikana atarinjira mu ndege kubera wa mutekano nyine uko umuntu atekereza ko ashobora kutagenda ariko indege iyo iri mu kirere ntuzi umenya nuko iri kugenda gusa nyine bazakomeza kubibutsa ati tugeze hano nawe ukagenda ureba aho mugeze ariko utahazi nyine kubera ni mapu. Urakoze cyane twari duciye mu buzima bwo w'isafari yo kugera hano muri Australia. Watangiriye ubuzima hehe hano muri Australia warize cyangwa wahitiye mu kazi? Muri Australia mfashika nahitiye mu ishuri. Nagiye ku mahugurwa y'Icyongereza ariya yacu nyine yacu twese ya TEF. Amashuri ya TEF ni program y'Icyongereza nyine ku bantu benshi bava mu bihugu bitandukanye. Ariko kuko umuntu yumva nari ntaraba stable nyine numvaga nkomeza gushaka igihugu cyari kinini mu buryo tufite amatsiko menshi nyine gukora ibintu bitandukanye nyine hamwe n'ibyo twarakoze n'imirimo itandukanye hamwe hagati aho hamwe no kwiga nicyo twakoze. Amashuri warasoje se cyangwa uracyakomeje? Amashuri hari umwanditsi bigiramo bavuze ngo whoever stop learning his odd whether 20s or 80s kuba amashuri ntazarangira ngo umuntu ureka kwiga aba ashaje nubwo yoba ari 80 imyaka mvuze imyaka nubwo yoba afite imyaka 80 nubwo yoba afite imyaka 20 ni ukuvuga ngo turakomeje kwiga kabisa ntabwo twaretse. Oya ni sawa cyane kabisa. Nari nkubarije gutyo kugira ngo tubwire ku makuru yo kuba wenyine. Basi se ni ku mpamvu n'imyaka isa n'ikujanye utindijwe n'amasomo cyangwa ufite umukunzi cyangwa uri gutyo? Murakoze cyane ariko umuntu ari wenyine kandi turi kumwe. Urasa n'utindanye n'ababyeyi. Ni ryo jambo nari nkeneye kukoza. Mbega icyo kibazo ko ndacyari umwana. Umwana kabisa. Uracyari umwana? Ko nihanganishije abantu bamwe. Bihangane banihanganire. Uracyari mutoya? Ndacyari mutoya. Reka tugume twihangane cyane.
hanyuma hano muri Australia niho hantu hambere njewe mu buzima nasanze umuntu ndamubaza nte se uri umukristo uri umuyisilamu uri umuke ngiwe ntago yemera Imana yego wowe uri umukristo ya ndi umukristo urashobora kutubwira wakijijwe ryari wow cyane kibazo cyiza umbajije kandi nibwire ko ari bimwe by'ingenzi cyane bitumye turi hano ikibazo cyo gukizwa abantu menshi buriya hari gihe bagendera mu munyenga w'ibintu tubamo na makanisa igabanwa nk'umuziki mwiza umuntu akamagendera muri wa munezero agasinda umunezero gusa ariko umubaje ati se warakijijwe arashobora kubura igisubizo aguha nanjye nigeze mba mu itorero nkora nkaja muri Sunday school ariko numva ntarakizwa ariko nakijijwe 2014 murakoze cyane wakijijwe 2014 urashobora kuduha ubuhamya gatoya niki cyatumye ukizwa byagenze bite kugira ngo byagenze gute kugira ngo ukizwe ahandi wari uri nihe by'ukuri umuntu wese w'umukristo agomba kwibuka igihe yakirijwemo umuririmbyi byari bivuze ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjira mu buzima bwanjye cyangwa mu mutima wanjye none ngo mu mutima wanjye huzuye ishimwe nshimira umukiza wanjye ni ukuvuga ngo n'ubuntu gukizwa n'ubuntu iyo umuntu hari umubose unkoresha nyine akazi nkora ahantu muri kino gihugu yarambaje ati se uzi uheze iki itorero ndamubwira ngo zandiha icyacumi urumvaga niba uba wampembye arakizi icyacumi cy'amafaranga yampembye aravuga ngo ayo mafaranga yose uzi uyaheze itorero ngo itorero ngo ryoba ari gukunda ngo nkuko ngo uri umukasitoma mwiza arambaza ngo ate se itorero iryo rizari buhiki nanjye ndamubwira ngo itorero rizari inyobora rizari impa guidance nziza nyine rizari impa umuyoboro mwiza ngenderaho udashobora kunshira mu bibazo muri make rinyobora mu mahoro ati yego arambwira ngo ariko uzi itorero arambwira ngo itorero ni ryiza icyo ni kimwe ikindi cya kabiri arambwira ngo itorero ngo ni business noneho ndibaza ati se uku angenjeje gute nari mvuze ko abantu bagendera mu munyenga ariko njyewe ubwo nakizwaga tukiri muri Congo hari intambara yabaye ziriya ngabo zigwana mu butaka zitwa mayimayi zigeze kunyaga inka z'iwacu birambabaza cyane nari umwana mutoya ariko sinabigaragaza ko nababaye mu mutima wanjye kandi nta mbaraga nari mfite zo kurwanira izo nka murebe inka ubu nyine nogura zingahe nshatse kuzigura ku cumweru noza ngura nk'izo banyaze zose ariko birambabaza kuko icyo gihe sinakubwiye ko naragiye nakundaga inka kuruta abantu nizo gazari inshuti zanjye nizo nagaza ndagira
nikawa undi nikawa mama watanzinga umugabo wibaravuga ngo ngwandika ngo tanzinga ingoni zazatora gusa nanje inkazari nkingwe kuri uwo mama ndakomeza bija mu mutima wanje bigenda byiyongera urumva icyo kintu cyo kubabara cyagiye kiyongera mpigumwigo ndavuga ati ninkura ikintu nzoba nzaba umusirikare ngwanira izo nkaga zagiye urumva gacyari nk'ikintu kigiye kuba nko kwihorera ababyeyi bagira umugambi wo kutwimura urumvaga ababyeyi batuzanye bari badufiteho umugambi wo kutwigisha no kutujana mu mahanga umubyeyi ganiko nicyabereyeho no kujana umwana wiwe ahantu heza ndi hano kubera umubyeyi turanamushuje kandi turamushimye papa turaza tujana muri Kenya urumvaga kera dutangiye gusiga bwa buzima bwiriye ariko kubera umunsi duhaguruka muri Congo abantu bararize cyane abantu barababara twari dusize abavandimwe imiryango cyane cyane sokuru arababara cyane ibintu nyine byaramarira nyine ubona abantu bari kuturirira ko tubasize none ngira umugambi ndavuga ngo mana nishika muri Kenya sinzagira urugomo nzokora ibishoboka byose ariko sinkagire urugomo ariko wa mutima ujya ntiwarukara warukindimo yuko nimba mukuru zanga byakunda ningwana nazo zizoba zifite uruhare rwo kugwana kwanje haza umuvuga butumwa nkiri muri Kenya arahwiriza ijambo riri muri Matayo 6:14-15 bavuga ngo nimubabarira abantu babakoseye data wo mu ijuru azabababarira nimutababarira data wo mu ijuru nawe ntazabababarira ni ukuvuga ngo iryo jambo rinca umuta mu mutima numuvuga butumwa sinza mwibuka nageza nicyara abantu bo muri Kenya turabasuhuje ni ukuvuga ngo abantu bageze aba benshi umuntu bakamwicaza iri inyuma ijya kuri urabona izi ntebe zo mu ikanisa imwe zirasaga zuzura abantu bose bakazicaraho zikuzura none twebwe zijya zindaraza ziteye mu rusengero nizo zari zacu iri inyuma hahandi nyine hegereye kuri toilette niho nari nicaye ariko vuga riri imbere ndumva umutima wanjye numva ko hari ikintu gihindutse ariko sinari nakamenyaga kiza ni iki sinari ntawe ariko wakambwira umuntu iyo yakijijwe ingana azayumva ameze numvaga ncitse intege numvaga rwose hari ikintu kitabura ku buzima bwanjye kandi sinabyeretse nta muntu nabyeretse naratashe mara nk'ukwezi ndira nzandira gusa nari nabuzuye amarira karira none ngo naje kumenya ko nakijijwe naje guhura n'abantu b'abasore twasenganaga barakomeza barantoza gusenga nabo turabasuhuje bari muri Kenya tukomeza gukunda gusenga nta senti niherereye nuko ngakunda kuja ku musozi ngasenga ngiriza ngashaka Imana nza kuyobora n'urubyiruko muri Kenya Imana ingirira neza nayoboye abana ba Sunday School b'amacacesi atandukanye nyobora urubyiruko abantu wenda kuri YouTube mwanditse Betrem kwa Nairobi muhita mubona ijya kwaya ndi umwe mu ba sponsor babo ni ikimenyetso cy'uko twakora Imana bitari ibintu byo kuvuga bidahari yamubwiye kuri YouTube mwabandika mwababona ni njye wabafashije gukunda Imana no gusenga nuko nakijijwe utubwiye mu ncamake nyine uko wakijijwe
byahura ryaje kugenda rite ati jyaki kwa igizanka wari kuruvuga ngo nukura tuwa cyangwa nturakuraga bavuzega nukuvuga ngo hari kintu uriya gikomeye forgiveness kubabarira kubabarira no setting kubabarira so kubabarira urya wagukose kubabarira no kwisettinga free nimba Mwai Kibaki uri ya mpresida wa muri Kenya yatsimbuye Mwai ya umwe ni Mwai undi ni Mwai arap Mwai Daniel arap Mwai yatsimbuye na Mwai Kibaki yaravuze ngo kama kuna mtu ambaye nimesema chochote anisamehe na kama kuna mtu ambaye amesema chochote kikaniumiza ninamsamehe nukuvuga ngo kubabarira nukwibohora nukuvuga ngo gutanga imbabazi kubabarira iyo utababarira urya muntu watugiriye nabi imana nayo tahizihera kukubabarira kuvuga ngo tuba dusaba ni ihame kubabarira muza abantu benshi banditse amateka naba Wilson perezida wa South Africa Wilson Mandela azwiho kubabarira abantu bari bazi yuko kubera bari bamufunze babona ko afunguwe babona ko agiye kuba perezida bari bategereje reaction ye ariko ikintu cya mbere ngo yahisemo kubabarira hari uwambwiye none arambwira ngo Nelson Mandela ngo yaravuze ngo nubwo mfunguwe muri prison atariko ndamutse ngiye mu baturage nyine nkuwe muri prison ariko tababariye nuba ngiye ndi imbohe nukuvuga ngo kutababarira k'umuntu kuza gutuma agenda ari imbohe njyewe kubabarira kwavuye mu agakiza kwa nuko kavuye mu agakiza kanjye kubabarira kwatumye nkizwa nuko natangiye gukizwa nuko nakijijwe urakoze cyane uno munsi nabonye amastati abantu bagushira kuri stati benshi ngo congratulations mbona ufite certificat nkusoje amashuri ari amnama ni université ni usoje kiye cyiciro cy'amasomo ayahe masomo okay murakoze cyane kandi abantu bose batwifurije congratulations turabyishimiye cyane muri abagaciro mwakoze uriya ukoze igikorwa ntiyagira umuntu uboneka waba utari umuturanyi mwiza ariko kuboneka kw'abantu bigaragaza ko ibyo urimo ufite abantu ufite famiye kandi mbonereho n'umwanya wo kwibutsa abantu naje gusanga si none mbisanze n'ikindi gihe msigaye mbibona nishimiye ko abantu baje kuri iyo graduation ngiye kuvuga ariko byanshimishije cyane ni ukuvuga ngo nishimiye ko abantu baje ariko hari igihe wenda njye ntagenda muri za graduation zabo ariko iyo hari uwagize ntumira sinzi ko nta muntu hari uwantumira simboneke ngire ngo menyeshe abantu mabwira ati buriya turakeneranye urankeneye nanjye ndagukeneye nuzoza ubona mugenzi wawe hari icyo yakoze cyiza uzoza umusupporting kubera ko uzomenya akamaro ko gusupportinga igihe nawe watukoze igikorwa ugakenera ko abandi bagusupportinga ariko hari abantu batazaba supportinga abandi ibo baza bakenera ko bagira ute baba supportinga ukeneye gusupportingwa uzu supportinga nawe abandi ya ibyo ukenera ko bakugirira nawe uzubigirira abandi yani na kantu keza gusa nagatangazo na gafraze warucishije okay nukuri ntabwo ari amasomo ahambaye cyane uyu munsi yari diplome muri theologie
abantu basigaye barabyoroheje cyane umuntu yabona ari diploma ari cheti agasa nta kintu cyaba ariko tugomba gushima Imana muri byose oya diplome ntagaruka kuvuga ngo ntagare ikintu cyaba kuko batazifite hano ni benshi cyane kabisa cyane kandi ndibaza ko twoshishikariza n'abandi bantu bose ndetse kuko kandi wogera kuri ku bindi bitarahereye kuri diplome cyane kabisa no kuvuga ngo ni etape nukugira ngo we na docteri nta docteri ubaho gutaraciye kuri diplome ntawe kabisa tuzashoboka ko docteri utaciye aho ngaho yego kugira ngo ufate ingingo umusore ungana nawe tumenyereye abantu biga za teoloji njenza numva ari abantu bakuru abapasiteri abantu nyine bakuru ni byagenze bite kugira ngo wumve ko uhamagare bakwiga teoloji okay murakoze cyane teoloji shikano muri kino gihugu urumva naje ndi umukristo kandi ikintu umutima wampatiye gukora numwuka wera numvise ko umwuka wera mpatira kuja kwiga teoloji kuko nk'uko umwuka wera yari yabimpatiriye ndagenda ndabikora kabisa birampira none ndore Imana ngire neza nasojeje murakoze cyane congratulations kabisa thank you brother kandi mfite amakuru cyakora sindayamenya neza ariko ubwo turi kumwe ndayamenya ko numvise ko wanafunguye ikanisa ni ukuri ni ukuri uwafunguye ikanisa cyangwa ni ikanisa wirubuyemo irindi urashobora guha abantu umuco kuri icyo kintu abantu hano hanze benshi bumvise amakuru ngo wafunguye ikanisa uri pasiteri duha umuco kuri icyo kintu wafunguye ikanisa uri pasiteri bimeze bite abantu badukurikiranye sindi pasiteri iki cyo ndi umuntu usanzwe ndi umuntu usanzwe kabisa ariko wafunguye ikanisa amakuru yo gufungura ikanisa ni ukuri kabisa ndi umuyobozi w'ishengero ryitwa Jerusalem House of Rest for All National Ministries uhakanye ko utari pasiteri nahakanye ko ntari pasiteri none se ni gute mu ikanisa riyobora ritagira pasiteri ni ukuvuga ngo ni wowe pasiteri mukuru bishop amatitire gonyine ni wowe bishop mukuru w'iryo kanisa uvuga ni nko gutora umuhamagaro wo gufungura ikanisa ku myaka yawe byaje gute ni umuhamagaro w'imana ni vizio wa ni iyerekwa byagenze bite kugira ngo ufate izo nshingano ikindi wagaye iki mu matorero yandi wari usanzwe urimo murakoze cyane ahubwo nanjye mbabaze mwebwe mwumvise gute nayawe mwahawe nayo gufungura ikanisa gusa tukumva nyine ngo uri kumwe n'abandi bantu hano tutavuza mu mazina mwajanye nabo bagushigikiye ndavuga turi igitangaza we wabonye uwo muhamagaro izo nshingano kunje numva ko umupasiteri biremereye cyane wafashe gute n'uwo muhamagaro wo kumva ngo utangeze ikanisa okay sorry murakoze cyane umuhamagaro wo gutangira urumva already kera wabisobanuye uvuze ko ari umuhamagaro iyo umuntu ahamagarwa ni ukuvuga ngo umuntu ahamagarwa atabyiteguye ubu nyine wamenya ko ngiye kuguhamagara oya byo gutungura ubonye ko nguhamagaye nanjye ni ugutungura Yesu ni ugutungurana niko kazi gusagira ahora atungura abantu igihe batamwiteguye akama guhamagara ati kadogo nanjye niko kavuze ati kadogo ngwino kabisa
arampamagara hamwe no gukunda gusenga imana imana irambwira ngo nigihe genda unubakira itorero ya iyo ni intego ya mbere imana yambwiye ambwira ngo genda unubakire inzu itorero unubakira hantu abana bacu bazakorera amakwe n'abakobwa bacu bazakorera ibirori nukuwa nguguturu wa kitorero abantu bafite amakwe bazakorera ngo amakwe nonega mugume muturebe ya imana iratubwira ngo genda unubakira itorero of course nanjye narayibajije tese iki nicyo gihe man irambwira ati iki nicyo gihe cyo gukora igihe cyo guhaguruka ugakora ukanubakira aho yanemeje ko ari igihe cyo kwikorera nuko yambwiye ngo hariho abantu benshi bari gupfa batamenye Yesu ariko hari icyo wewe wagira icyo ukora nawe kubonanjye mbona uburemere bw'abari gupfa nawe muzi iyo umuntu yapfuye nanjye nagize ubwo bubasha bwangezeho bw'abapfa badapfiriye mu mwami bituma mpaguruka n'ishaka murakoze cyane ufungura ikanisa ahanini objectif nyamukuru wowe rero ufite muri iryo kanisa ryawe niyihe okay murakoze cyane kandi bwose mugize neza kumbaza kino kibazo kuko ni kibazo abantu bose bagomba kumenya bakanagisupportinga kandi bakanakimenya kuko bibereye kugira ngo bihabwe abantu bimwe mu ntego ya mbere ni ukubaka tukubakira imana rwose tukubakira imana iyindi ntego ya kabiri imana impamagara yarambwiye ngo umwuka w'iteka ari kuri wowe ari muri wowe yagusize kugira ngo ubwirize abakene ubutumwa bwiza yagutumye gusettinga free abantu bari mu nzu z'imbohe umuntu arashobora kuboha akaboha n'ubusambanyi akaboha abana batoya basigaye babohwa n'ibintu umuntu atashobora kuvugwa hano ubunye byinshi ariko imana impagurukije ngo ngende mbabohore rwose yampaye umupanga wo kugenda nshiyo migozi gusa n'izo sheni gusa nicyo yambwiye kandi wenda hari ikintu bivuze mu cyongereza ruvuga ngo to heal the broken hearted and to bind up their wound ni ugukiza abafite imvune mu mitima no komora bya bisebe byose ugakuraho byose icyo nicyo imana yampamagariye gukora ikindi kandi muri iryo torero kuba hari itorero ririho intego y'itorero ni ugufasha imfubyi n'abapfakazi siko bibiliya si dusaba bavuga ngo itorero umuntu niyibwira ko ari umunyedini ntafashe imfubyi n'abapfakazi nta iryo dini rye rizaba rimubereye ubusa idini ry'umuntu ni uko ryita kuri bariya imfubyi n'abapfakazi bariya badafite base tukabitaho tukabashyira ku mashuri byatumye duhaguruka cyane kugira ngo twiyunge twungire izindi mbaraga iyo umuntu yiyunze n'undi aba yagize imbaraga zitangana n'izo yari afite bakora ikintu gitandukanye na kijya yari gukora ndi njyenyine niyo mpamvu nashatse abandi bantu kugira ngo dufatikanye dufashije izo mpfubyi n'ibyo bintu ko ari bitatu nari mvuze cyane dufite gukora urakoze cyane ariko ibyo bintu bitatu uvuze ndibaza ko naho wari uri byashobokaga ko bikorwa ni iki cyatumye wumva ko hakwiriye gufungurwa irindi kanisa mu gihe dufite amakanisa menshi hano ni iki wayagayemo kugira ngo ufate ibyo bikorwa uvuze nibyo n'amatorero yose nibaza niyo akora okay urakoze cyane umunyamakuru ndabizi yuko nta kintu nagaye kuko
abari banshumbye nta kibazo dufitanye ariko umpamagaro Imana iguhamagara ibifite sinicaye ngo nkole plan mvuge ngo nshaka gushinga itorero sibyo kujya nabivuze ngo kujya muzungu nyine yambwi urumva yarambwiye ngo itorero kandi ni business mfitanishiraga noneho mu rugero rwa bati icyo kubwira ko wavugana nawe n'umuyobozi wacyo ndabati man uko kose uku ibindimo ni business koko iyi ni business cyangwa ndubure mvuge ngo narayobje ndi nakoze business ndavuga ati iwe ni amaze kubimbwira ucyo nahise numva njya jambo rivuze ngo sinzibagirwa ngo iri jambo rivuga ngo ni gitangaza pe ni gitangaza ko Yesu yankijije ni gitangaza ko nahawe agakiza kubuntu nukuvuga ngo iwe yabonye ko ntanga icyacuma abona ko ntanga byinshi ariko njewe iyo ndebye Yesu ubuntu yangiriye mba mbona njewe ntacu numuha kingana n'ubuntu yangiriye bingana na bwa buntu bwatumye ankisa na rwa rukundo rwatumye yitangira umunyabyaha nkanjye aho narindi urumva nta kibazo nari mfite ariko n'abantu bakeneye bashatse urabona nk'uyu muntu nkanjye nyine uyu munini ni mugani wabene wacu abarundi ngo munini munini uyu muntu utabyibushe utafite inda nini bagiregeje kumva kunumvisa ko ibi atari byo utakagombye kuba uri gufungura itorero ni ukuvuga ngo ariko kubera ko nticaye ngo ngire umugambi ni ukuvuga ngo imana uyu mugambi ni imana yawushize muri nje yonyine ishaka gusohoza umugambi iwenyine ifite nanjye ntarabasha kumenya ibizaba imaze gufata umugambi iwushira muri nje nanjye sinayisabye ngo ngawe ganiwuzane iwushiremo ni ukuvuga ngo abantu bashatse kuvuga ati rwose pe ubona ko rero naho warubi ariko Imana imbwira rya jambo riri muri Yeremiya 29 no ku 11 iravuga ngo I know the plan I have for you is not to harm you but is to prosper you the plan to give you hope and a future izo ukuvuga ngo abantu bumvaga ko nyine ibyo nibwiriye atari ibyo ariko Imana ije kugaragaza ko aricyo yibwiriye gukora atari ubundi I'm not speaking of ntabwo ari igikorwa cyanjye wenda ni igikorwa cy'Imana kuko tukivuga ko ari cy'Imana iyo yahise ibisepara iravuga ngo nzi ibyo nibwira nzagira ute nzakubwira si bibi ahubwo ni iby'amahoro urumva abantu bo kabaribwira ibindi ni nk'ibyo abandi babibwira nyine naje kubisubiza ariko ibyo Imana yibwira izakora ntabwo ari bibi ni byiza kandi is the plan urumva ni plan atari yanjye ahubwo ni plan Imana plan to give you hope in the future I'm telling you I was struggling with hope and future umuntu wese muri kino gihugu nibyere ko ari gustruggle ikintu wenda nawe kugira ngo ubukore ibyo ukora no kugira ngo ubashe kubona future nziza na hope that's what I was struggling with outing about my future urumva naje ku kazi nkumva icyo nyine kinteye uruwa ni future naho ubuzima bwa none nta kibazo mfite ndajya mfite ibimpagije muri make I'm so satisfied ariko future na hope wabona ibintu biri mu kuba kuvuga ngo noneho mbasha kumenya this is my purpose I would rather follow God's plan nari maze kwiga mbasha kumenya urumva namvuye muri theology mbasha kumenya ko wa muri byavuze ngo
ibyiza kuri nge sibyo nifuza ubwo n'ibyumu remya nifuzaho nyuzwe n'ubunuge niwe cyuzuzo cy'ubuzima. Urumva ngo ibyiza sibyo ngewe nifuza ahubwo ni byiza mba mbashije kubona future, mbashije kubona hope na papa iba noneho ibaye papa si ubuzima bwanjye. Ni ukuvuga ngo njyewe icyo nakora namenye ko ari cyo naremewe, nimba ngikora numva ko ari cyo naremewe. Wenda nituza kubona akandi kantu umwanya turakomantinga akandi kajambo kamwe, murakoze cyane. Uyu urakoze cyane ubwo izo nshingano zo kuba pastori numva ko ukiri muto cyane. Ko Timoteyo avuga ngo umuntu ushaka kuba azaba ari umuntu ufite umugore umwe kandi ngo abasha gushumba neza abo mu rugo rwe. None kurabona bizogenda gute ko tuzemera gute kuri pasiteri? Nahise mbivuga ko ntari we yanabashe kubimekinga kiriya. Ni ukuvuga ngo vuba. Ehe, vuba. Cyo tuzi cyo vuba ha. Urasengerwa ku pasiteri wenda aracyari vuba. Ariko uraba pasiteri vuba. Ehe. Urumva izo nshingano zitakuroka mugani w'abantu. Zitaguhuruka. Ya murakoze cyane. Bibiliya iravuga ngo iduhamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Kuvuga ngo ntabwo ari twebwe tuzabikora. Ubundi Yesu ampamagara yarambwiye ngo jutumbira Yesu uje uhora umpanze amaso. Ni ukuvuga ngo amaso yanjye ntari ku bintu ngo sinzobishobora, ahubwo amaso yanjye atumbiriye Yesu. Niwe ntumbiriye kandi bizo mumutumbire mumuhore mumuhanze amaso mumubwire ati ibi naho bino ibi mbikore gute ibi nzobigenze gute. Guhora umutumbiriye niwe uzikubera igisubizo. Ya murakoze cyane. Nkubaze ikindi kibazo tuje gusoza. None iki kintu cyo ku abanyamurenge hano muri Australia kuba dufite amatorero angana gutya, watubwira ko ari iki kibitera? Usanga dufite abapasiteri benshi ndetse kurusha n'abakristo, ugasanga ikanisa rimwe rifite umupasiteri umwe, rifite umukristo umwe n'abapasiteri icumi. Abapasiteri ni hehe baza baba benshi kurusha abakristo? Iki kintu wakivuga hiki? Nawe ga uje kwiyongera muri ba bandi tura ndekukumva ngagira icyo tubwiye. Ibi biva kuki kugira ngo abantu benshi bumve ko baharanira kuba abapasiteri, noneho rero bihita bisa n'ibitaye ni nkaho bitakibaye umuhamagaro? Eske ni ya business nyine wa muntu wakubwiye, wa boso yakubwiye ati amashengero y'ubu ni business? Umuhamagaro Imana yo yohamagara abapasiteri bazira abakristo? Aba yohamagara abapasiteri benshi kuba kristo? Ikindi la majorite y'abapasiteri benshi nta nubwo baje hanze ngo babwire ubutumwa aba na mafamiye babwira abanyamurenge basanzwe bakijijwe. Naba tuvuge n'abadakijijwe niyo marante bamara ngo bagende banakizwe. Niki wowe ubona kibitera ku buryo abantu baguma bafungura amakanisa ari benshi cyane? Kibazara ni ukuvuga ngo abashumba umuntu asigaye, ariko buriya abashumba bubahwe
abakora uwo murimo mwiza ubawe rwose ubawe nubwo waragiye intamiwe Yesu Tiyabuze ngo yaje gushaka imwe ni gute abapasiteri abungere bo bicumi kuntamimwe urumva zokunda wowe intama zanone intama zanone ziragoye zikeneye abashumba be hari amakuru numvise ku kanisa rimwe ngo ribamo umugabo umwe none udasengeye wenyine none ubutumwa agiye kubwiriza ngo ntibazabwira wenyine ya wenda icyo ni igitangaza cyane kabisa kuba ikanisa ryaba rifite umuntu umwe ni ukuvuga ngo w'umukristo atari we w'umushumba ariko buriya uwo muntu ari we wenyine bafite bari bakagombje kumuha bijya byose boha Santa, sokuru n'umushumba kandi gose yakunze imana arayikorera yaravuze ngo abapasiteri wafanya akazi kwa waminifu nibo baza bigwiriza abakristo umuntu ukora akazi mu kwizerwa nibo bigwiriza abakristo n'ubwo ngo nta yindi formule ni ukumwizerwa imana ikagushoboza gukora naho iyo umuntu kera yabaye umushumba tuba tugomba kwirinda cyane kubabangurira inkoni kuko Imana iba yarabasize naho ibindi rwose sinabishobora sindabigeramo ngo mbimenye murakoze pasiteri amafoto pasiteri nturayakandagiramo sindayakandagiramo ngo mbashe kumenya abapasiteri ibyo baza bakora urakoze cyane nubwo usa no biciye hejuru wenda reka tu oya nuko kose nuko kose kabisa none kuba umupasiteri utegekanya ko uzahera kuri he titre kuko ari wowe ga pasiteri uzaba uri mukuru wonyine ga ugiye kuba bishop se okay ugiye kuba apotre ugiye kuba umukerubi ya kuba kwica aricyo ntabwo twigira ahubwo umwami ni uzutugira bibiri zivuga ngo bamwe yabagize kuba intumwa abandi kuba babwiriza ubutumwa bwiza abona bavuga ubutumwa abandi kuba bigisha abandi kuba abahanuzi no kuvuga ngo hari ijambo nza nakunze kubyigiraho pest hari ngo prophet apostles nyine evangelist teachers na shepherd kuvuga ngo umurimo wose imana ngiye wizampa ikambwira ngo uyu ni wo wawe sumva ngenzi sumva ari wo nzakoreramo bibiri izitwereka uburyo tugomba kubigenza nko mu Bakorinto zivuga ngo baricaye barasenga babwira imana ngo dukeneye ko duheza abayobozi ya mavuze ngo umurimo imana izaguha niwo nzakora nagira ngo basengere umuntu ku kintu sanswe ari deja akora ntago gusengeraga ngo ubone gukora cyangwa ahubwo icyo ukora nicyo gituma usengerwa okay wenda nanjye ni ukuvuga ngo wendi icyo ukora nimba ari cyo kiguhesha muri izo ngabire zitanu ehe uyu niyihe sanswe ukoreramo
ubundi mu busanzwe njye muri nkora andu nkora umurimo wo gukorera abantu ku diakoni sindi diakoni ariko nkora gufasha abantu nyine abahubwo abari wa bazampa kandi ari wewe pastor ubundi nubwo abantu batabimenya umuntu w'umudiakoni araruta pastor kubera umudiakoni ibintu akora niwe nyiri kanisa Yeah. Urakoze cyane reka dusoze iki kiganiro cyacu. Asante. Wakoze cyane kutwitaba. Urakoze. Wakoze cyane no kutuganiriza gutanga umuco ku bantu batekerezaga ku bintu byinshi. Yego. Eh. None niki usangiza intama z'Imana muri iki gihe. Okay. Murakoze cyane hari ijambo nari nkubwiye ati ntuje kubona kanya ndari commentingaho no kuvuga ngo ikintu cya mbere ni ukumenya intego y'ubuzima bwawe wakora bujya byinshi kiriya gitabo cya Rick Warren kiza kivuga kumenya intego y'ubuzima bw'umuntu bujya wakora ngo ushobora gukora ibintu byinshi ariko ntukore intego y'ubuzima bwawe ariko nubwo ukora ikintu gitoya ugakora intego y'ubuzima bwawe bibiliya iravuga ngo icyatumye Imana imenya Aburahamu ngo kwari ukugira ngo yigishe ngo abazamukomokamo biri mu Genesis cyangwa itangiriro 18 ku 19 iravuze ngo dusome kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be nabo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka bakora ibyo gukiranuka baca imanza zitabera kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho ngo kwari ukugira ngo yigishe abana be n'abazamukomokaho abatuzi ngo nicyo cyonyine Imana nicyo cyatumye mumenye wumve ariko Aburahamu iyo tugiye kumuvuga tumuvuga ibintu byinshi byiza ndetse n'ibindi bikogwa kabisa biri kavuga ko yizeye Imana ariko hariho impamvu Imana wewe yakugize gutyo yakuremye gutyo ugomba kumenya icyo yakuremeye akaba ari cyo ukora tukore byinshi cyane mu isi kora kimwe cyangwa jewe namenye ko icyo Imana ya papa si ubuzima bwanjye kuba nyuboye ishengero kuba koreye nyikorera nicyo yandemeye ngo nyine ngikora murakoze cyane imana gwe umugisha dushimiye abadukurikiranye ntimwibagirwe gukanda subscribe nimba mutarayikora turi kuri Ox One TV nawe muntu wumva ufite icyo tuganiriza uhawe kaze murakoze cyane murakoze